Turabasuhuje cyane iyi ni Digital Wealth Rwanda nanone nge ni Serge ubasuhuza hari haciyemo iminsi ntabwo ari myinshi cyane kuko vuba hanga hari ikiganiro mperutse kubagezaho ariko ubu uyu munsi ntabwo ndi ngenyine ndi kumwe n'umushuti wanjye Fraterne waramutse neza Fraterne ngiranga abantu bamuherukaga kera hari igihe yigeze kuduha ikiganiro cyiza ariko ubu ngubu hari indi topic agiye kutubwiraho iri très intéressant ijyanye na kubijyanye na e-commerce ntekereza yuko abantu bari bubyishimire wenda ntizimye mu magambo Fraterne kuri topic y'uyu munsi nziza cyane dufite kubijyanye na e-commerce wagira icyo ubwiraho abantu kuko abantu barimo kubyumva muri no minsi ngo e-commerce igezweho ariko ntago barimo kumva neza uwo murongo kumuteye wasa nk'utunyuriramo murakoze cyane nange banje kubashimira kongera kubana namwe muri kino kiganiro ikintu cy'ambere nabasha kuvuga ku kijyanye na e-commerce yego ni ubucuruzi ariko butandukanye na buno bucuruzi dusanzwe tuzi bwo bwita mail house cyangwa se gucuruza umuntu akajya kurangura Dubai akajya kurangura China ubundi akaza ibicuruzwa bye bikaba byamara kama nk'iminsi cyangwa se icyumweru runaka iminsi runaka bitaragera bitaramugeraho yego ugasanga bimutwaye nk'ukwezi kugira ngo byamugeraho so none uvuga ngo iyo tuvuze e-commerce rero twavuga ko ari ubucuruzi bujyanye no kuri internet muri no minsi navuga ko ubwo no gucuruzi bwatangiye cyane bwatangiye kwamamara nko muri 1996 navuga yuko wenda abo tuzi cyangwa se abantu twavuga batembere muri bino bintu nabantu bo muri bira bihugu by'Iburayi na za Amerika cyane navuga nko kuri e-commerce navuga izwi cyane nka Amazon yego iri ya Jeff Bezos so nukuvuga ngo abantu barayimenyereye cyane hari n'izindi nyinshi hari za Alibaba hari za eBay tuvuze mu mateka yo gatoya wenda nka Amazon byatangiye mu 1996 abantu bamenyereye ubucuruzi busanzwe so nukuvuga ngo rero aravuga ati rero ese ni gute nshobora gukreye ikintu buryo umuntu ashobora kuba yajya guhaha atavuye ahari yego biba bwa mbere ahaha atumiza umugati umugati musanga mu rugo yego so nukuvuga ngo rero bigenda bikura hazi izindi kugeza uyu munsi bigeza uyu afite hafi biliyoni 200 kandi nta kindi kintu acuruza uretse kuvuga ngo ndarangira umuntu amakuru ndamurangira iki kintu ndahuza umukiriya n'umugurisha ubwo ngubwo rero niho byatangiye kugenda bikura kugeza uyu munsi aho natwe dushobora kuba twahahira ikintu bitwibera mu rugo dushobora kugura umuriro dushobora kugura amazi dushobora kugura buri kintu cyose dushobora kuba twakenera hano mu Rwanda turi no mu gihugu cyiza kiri guteza imbere cyane ibintu bya e-commerce so nukuvuga ngo rero hari uburyo bwinshi umuntu ashobora kuba yagura ibintu kuri internet so nukuvuga ngo rero hagiye haza izindi business nyinshi cyangwa se ama e-commerce menshi akora muri ubwo buryo ku buryo ubona nko kuko Jack Mejo wundi yaravuze ngo nka 2025 biragaragara yuko nta muntu uzaba ugicuruza kugeza muri 2030 yes mu myaka 10 iri imbere niko yavuze so nukuvuga ngo rero urabona ko biri kugenda bifata indi ntera natwe nibyo turi kugenda twinjiramo aho ushobora uyu munsi kuba watumiza ikintu wibereye mu rugo so aho hose rero hagiye hazamo n'izindi e-commerce azishobora kuba zavuga ati ese ari uguhaha gusa ubu ngubu ushobora kujya guhaha kuri Alibaba ariko ntugire ikintu ubona ukaba wajya kugura gusa ariko niho haziyeho izindi e-commerce zishobora kuvuga ati ese noneho ni gute umuntu ashobora kuba yagura ikintu akaba yabona n'inyungu
cyo kuvuga ngo rero niho hagiye haza zino e-commerce zikora muri ubwo buryo zishobora kuvuga ati umuntu noneho zikoramo n'uburyo bwa bushyiramo n'uburyo bwa investment uburyo bavuga ati noneho reka tube twagenamo n'igice kijyanye na noneho na passive income kuburyo umuntu ashobora kuba yakinjizamo n'amafaranga kuburyo umuntu ashobora kuba noneho yashyiramo n'amafaranga akajya mwungukira mu gihe runaka. Okay. So nukuvuga ngo rero ibyo byagiye bigenda bikura kugeza uyu munsi natwe mfite nk'iyo nkorana nayo yitwa Stake Exchange. Ubu ngubu ku buryo ushobora kwavuga ati ndashyiramo n'amafaranga noneho abe yanyugukira mu gihe runaka nta kindi kintu nkoze kandi noneho nshobora kuba nahahiraho na za product noneho nari nkeneye noneho nkaba nagira ute aba nabonamo n'amafaranga wenda naguciye mu ijambo ukomoje kuyo wibanzeho cyane cyangwa se yukorana nayo muri no minsi turagira ngo abadukurikira babanze banumve iyo Stake Exchange warutubwiyeho rutangiye kutubwiraho ese ikomoka hehe donc bimeze bite donc kuyitabira bisaba iki ese ku rwego nyafurika byibura ubwitabire bwayo buragaragara kugira ngo abantu bumve yuko rwose ari uburyo bwiza nabo bashobora kwitabira. So ikintu cy'ambere njye nkunda kubwira abantu burya iyo ugiye mu kintu ukizi birafasha. Yego. Ari nayo mpamvu twavuze ati reka dukore kino kiganiro abantu babashe gusobanukirwa bataza kubyitiranya n'ibindi wenda bajya bumva. Niyo mpamvu rero twakoze kino kiganiro kugira ngo tubashe kubasobanurira wenda nidusoza turaza kubabwira uburyo twabafashamo so nukuvuga ngo iyi ni ndayita company cyangwa se ndavuga isoko rya Stake Exchange yego ni ry'abanyafilipine yego niho rituruka so nukuvuga ngo rero naryo ntago riramara igihe kirekire cyane rikora ariko bitewe n'uburyo isi tugenda tuganamo ifite evolution navuga zitandukanye n'izindi cyangwa se ifite ubudasabwayo itandukanye nayo n'izindi e-commerce icyambere nkuko nayabwiye bifite product ushobora kuba wakena dukenesha dukoresha mu dukena mu buzima bwacu bwa buri munsi noneho ikaba ifite noneho n'ikindi gice navuga cyakabiri cyo kuba wakinjizamo amafaranga bakagira percentage bakugenera buri kwezi kuko nabo baba bacuruje bakugenera kuri bya bindi bacuruje noneho nawe bakagira icyo bakugenera buri kwezi cyangwa se buri munsi bijyanye n'uburyo nawe n'ukuvuga urafatamo nk'ifata buguzi urafatamo nk'ikibanza ufashe ufatanye nabo gucuruza so n'ukuvuga ngo rero hari uburyo hari cyo nakunzemo cyane ari cyo cyo ngicyo kijyanye no kuba navuga nti apari yo kuba nagura apari yo kuba nacuzanya nabo ese hari ikindi kintu bishobora kuba byanyungura so nukuvuga ngo rero nicyo kintu nakunzemo cyane aho turi buze wenda kugenda turebamo ama package agiye atandukanye ikindi nabanje kuyigaho ndavuga nti ese noneho bya bitandukanye n'ibindi tujya twumva sangana business iri legit ku buryo umuntu atagira ubwoba bwo kuba yavuga ngo ndashyira amafaranga yanjye ndagira ubwoba bwo kuba ejo yaza wenda igafunga ni isoko naho bakeneye gucuruza so nukuvuga ngo rero nicyo kintu nabanje kwibandaho ubundi ndangije ndeba uburyo bacuruza uburyo products zishobora kongeraho byasaba iki byatwara igihe kingana iki none ndangije ndeba no kugice kijyanye n'uburyo umuntu ashobora kuba yagira ute yakinjizamo amafaranga ari cyo twita passive income. So wenda naguciye mu ijambo Stake Exchange urimo urayidusobanurira abantu barimo no kwiyumva ni byiza rwose ariko turagira ngo byibura umuntu amenye bisaba iki kugira ngo umuntu ayibonekemo ese uwayishoboye kuyigeramo bimufitiye inyungu ki ushobore kuduha data ugerageze kuduha muri detaye ku muntu washoboye kwitabira iyi company byari byo byose niba ari e-commerce ubwo hari product icuruza online wenda abantu turaza no kubizibabwira hiza arizo kugira ngo bumve ubudasa bwazo ariko nagira ngo ufashe abantu bumve eske niba bimeze bite kugira ngo birasaba iki kugira ngo umuntu yinjiremo niba yinjiyemo inyungu zo kugeramo umuntu agezemo ziteye zite. So ikintu cy'ambere iri soko ni ikindi ryihariye kugira ngo ube wariguriramo nuko ugomba kuba uri registered. Aha. So nuvuga ngo kuba uri registered rero hari icyo biba bigusaba kugira ngo uje ubasha kuba watumiza za product navuga ko uba nawe uri umwe mu bacuruzanyi bawe. Yego. So nuvuga ngo kugira ngo ube registered rero nuko byibuze nawe ube ufitemo umugabanza. Reka twe kuvuga imigabane wenda tuvuge ikibanza kugira ngo wenda nawe uje ubasha kuba wagira ute wagura
kuko baba bagufite ibinyirondoro yawe iki kintu bazakigezaho akarere umurenge mbese addresses zawe zose ziba zigize ute ziba zihari so no kuvuga ngo rero kugira ngo ube waba umufatanya bikorwa cyangwa se wagiramo ikibanza hari uburyo bugiye butandukanye niyo ushobora gutangiza ndetse noneho bafitemo na cya kibanza ukajyugira inyungu ubona buri kwezi aricyo twita passive income so ubundi yo bavuze ijambo passive income ni kuvuga ngo ni nk'uburyo ushobora kwinjiza bitandukanye wenda nakazi kwakuno uvuga uti ndajya ku kazi saa moya nka saa 11 biratandukanye so ni kuvuga ngo ni nk'uburyo ushobora kushyira amafaranga yawe hano mu gihe runaka ku munsi cyangwa se buri kwezi bakajya bayakugenera baguha inyungu yayo nta kindi kintu wakoze aha rero dusobanurire mu buryo bufatika turagira ngo twumve umuntu winjiye muri stock exchange ubwo harimo packages z'ibyiciro bitandukanye ubwo urazitubwiraho ko zitandukanye hanyuma se cyagihembo cy'umuntu abona wavuze ko ari harimo igihembo cyo mu buryo bw'amafaranga ngiye uko nahise mbyumva no kuvuga ngo ni ikamasa hano umuntu aha ariko muri uko guhaha akanabihemberwa ko yahashye cyangwa se akabishimirwa nibwo budasa bw'Stake Exchange nagira ngo abantu ushobore kubatandukanyiriza ibyo byiciro umuntu ashobora guhitamo ni ibihe ese igihembo kiza buri munsi kiza mu kwezi bimeze bite ni ukuvuga ngo nubundi hano igihembo kiza buri munsi yego ariko noneho akaba ari nka pourcentage zigenewe ku kwezi kuko cyane cyane hano iwacu muri Afrika ibintu byacu tukunda kwibarara mu kwezi abanyaburayi busanga wenda ari nko mu masaha cyangwa se mu cyumweru gutyo akaba ariho bahemberwamo so no kuvuga ngo natwe ahangaha rero muri Stake Exchange nabonye abanyanigeria bo bageze kure cyane mu gihe gito imaze ikora na za Kameruni na za Togo yo imaze kwamamara cyane so no kuvuga ngo iki rero hano ufata ubijyanye na n'ubushobozi bwawe kubera ko ari company iri global cyangwa se ari business iri global bagerageje none kuba babishyira mu madolari kugira ngo wenda nidushyire mu manyarwanda ari abanyanigeria kubera ko amadolari navuga ko ari international so no kuvuga ngo rero hari percentage bagenda bakugenera navuga buri kwezi zijyanye wenda na package watangiriyeho so no kuvuga ngo wenda kugira ngo ube watangira icya mbere gisabwa no kwiregistering package no yanavuga se cyangwa se umuntu aheraho na madolari 45 so no kuvuga ngo iyo ufite amadolari 45 ukaba wayatanga icya mbere hari product baguhereza product baguhereza za buri kwezi zingana n'amadolari 29 navuga ko ari nk'ikarita baguhereza zo produit ni ubuhe bwoko ku muntu kugira ngo yumve hari izifasha mu buzima bwacu bwa buri munsi hari izidufasha mu bijyanye no kuyungura amazi hari izufasha wenda gukura imyanda mu mubiri n'izigiye zitandukanye n'umundi dusanzwe dukenera harimo amasaha mbese ni ibintu bigiye bitandukanye yes so no kuvuga ngo rero navuga ko wenda umugabane muto yawo kugira ngo utangizanye nayo 45 y'amadolari rutu gibuze ukajya wunguka bakajya bakugenera 16% kwijana iyo gerageje ku 16% kwijana ku kwezi nk'amadolari 6 gutyo noneho agakurikiraho indi package ya 90 iyo noneho bakugenera nayo 16 n'ibice 5 ibibaze usanga ari amadolari 18 afi 15 n'utundi duce iyo 16 kwijana kugira ngo abantu bayumve ni mu buryo bw'inyungu z'amafaranga n'inyungu za produit bimeze yes ni ukuvuga ngo izo mvuze inyungu 16 kwijana hari izo ngizo nizo baguhereza noneho bakakugenera noneho n'amafaranga yo kugira ute yo kuba wahahisha buri kwezi so no kuvuga ngo no kuri package wenda ya 90 bakugenera 59 yo guhaha buri kwezi baguhaye niki naya madolari n'urugero 15 noneho akajyaho n'indi package y'ijana na 180 nayo ndumva yo nange aho hantu ndahari niyo mpamvu ibyo bintu nsa nk'ubyibuka neza package y'ijana na 180 ku muntu yifuza abona amadolari 119 yo guhahisha ndetse akanahabwa amadolari agera muri 30 ni 29 n'ibice ashyira 30 azajya abona buri kwezi mu buryo bwa cash wenda nunganiye fraterne kuri no ikamasi kubera yuko nanjye narayitabiriye nza kubona ubudasa bwayo kugira ngo abantu batwumva basobanukirwe neza no kuvuga ngo
icyo umuntu asabwa uhitamo package cyangwa se umugaba niba ari ko umuntu yabyita bikaguhesha kubona inyungu mu buryo bubiri hari inyungu mu buryo bwa produit z'iyi company abantu bagiye ku rubuga rwa wa.com stakexchange.com produit bazisangaho umuntu agahitamo imunogeye agomba kwihahira anyuze online ikazamusanga iwe hanyuma akabona n'uburyo n'inyungu mu buryo bw'amafaranga cash donc baravuga bati urakoze cyane kuduhahira ko ikamasi ni nyinshi kuba warahisemo twebwe n'ukuri urakoze ariko ibyo bintu turabiguhembera n'amafaranga ayo mafaranga rero akaza buri munsi bateri hari ahantu n'icyo kintu nakundi yes amafaranga aza buri munsi abantu bakeneye passive income sure uvuga ngo nibene ya mafaranga aza uryamye yes amafaranga aza urwaye donc bidasabye yuko buri ku kazi nange n'icyo kintu cya donc ikintu kishobora gutuma ushobora kwinjiza mu byukuri bidasabye kututuka cyangwa se ubuhari cyangwa washyize izindi imbaraga cyo kintu abantu baragikeneye yes abantu babikabiruka bashakisha ariko aho hantu niyo mpamvu nabonye donc package rena ari nkunganiye gatoya hari yo ngiyo 180 hemo umuntu amadorari 30 ya buri kwezi cash yo kumushimira nayo guhayisha 119 yes indi package ikurikiraho ndumva mbyibuka neza ni ya indi ya 360 y'amadorari yes iyo ngiyo yo ihereza umuntu amadorari 60 n'ibice 5 ya buri kwezi ariko abantu babyumve yuko umuntu ahembwa ku munsi eh uvuga ngo ni ya 60 n'ibice 5 tuyagabanyije iminsi 30 wahe tumenye ikiza buri munsi hanyuma ibyo bikaba mu gihe cy'umwaka wose noneho umwaka iyo urangiye uhemberwa kuri wenda warahisemo uwo mugabane cyangwa se iyo package wenda ya 360 bagusaba yuko yimuka ukayivaho ukajya kuyiruta cyangwa se iyisumbuyeho kuko baba bakeneye yuko buri muntu atera imbere nta guhera hano hamwe yes yes eh noneho urumva kuri iyo package ya 360 nabonye batanga 241 yo guhayisha yes. aza buri kwezi buri kwezi ibaza aza buri kwezi ayo so nokuvuga bivuge yuko hari ukubona ya nyungu ya 60 nibice 5 imice 5 nta kindi kintu wakoze nta kindi kintu byaguse noneho ubufite nayo madorari 241 aza buri kwezi yo guhayisha cyane niyo mpamvu rero fraterne nari ntabibonye mbona iyi company ishobora gufasha umuntu kugira ni iduka rye yes ukaba wacuruza utacuruzaga eh niyo mpamvu ari package imwe nabonyemo ya 720 y'amadorari iyo washoboye kuyihitamo iyo iguhesha 500 y'amadorari 506 y'amadorari aza buri kwezi yo guhahisha uhaha iki uhaha product ugiye kubwira abantu mukanye ibaze 500 na ya buri kwezi no kuvuga ngo ugiye kureba mu mwaka arenga $600 by'idolari aravuze nta hantu hari ubudasa ariko nanone bakavuga bati hari n'amadolari 126 tuzaya tuguhemba buri kwezi ubwo dushyize muri muayene mu manyarwanda ni $400,000 aza buri munsi by'amanyarwanda aza buri munsi paka umwaka ukarangira bakakubwira bati niba umwaka urangiye dere wahembwaga hafi 700 mu kwezi kumwe harimo ayo twara cash harimo ayo uhayishize produit kandi umunaramutse kubwiye ngo aguhe wenda nk'500 byo kujuhayisha produit mu byukuri gushinga iduka byakorohera aho rero niho ngiyewe nibanze ndavuga nti mu minsi iri imbere ngomba kuri donc ngo nahisemo ngiyewe produit inshimishije wenda nabandi bazareba bahitemo izabo urumva ndavuga nti nzajya nyirangura nigeri inaha ko byagenda kose hari cyo zaya nyivanamo yes ayo nandi mafaranga nayo cyane 500 ya buri kwezi bama ngo ha duhahire nyamuneka ha naravuze na hantu hari ubudasa kandi ari ibintu ushobora gukorera kuri telefone yawe kwa kundi washyizemo meet you 100 washyizemo megazi 100 ibyo bintu byose ukaba wabikorera aho ngaho online amafaranga yakakugeraho ukaba wayakoresha cyane rwose ntago birenga iyi telefone yes akazi no kuvuga ngo office yabaye telefone sure ntago bigisaba ko umuntu ajya gukodesha ahantu ngo donc business zikorerwa online zirimo inyungu zikomeye ku bantu bajya muri icyo gisata rwose ndababwiza ukuri ko turi mu bantu twabonye ko ahantu hari umumaro kandi muri iyi company ho by'umwihariko ifite ubudasa yes wenda fraterne mbaye nkubwira aho abantu produit bazi bayiramo barashaka no kumenya ngo izo product barashaka no kumenya ubwoko bwazo harimo icyuma kitwa ngo ni electric foot massage ni icyuma cyifashishwa muri massage urabona abantu benshi kubera imibyibuho kubera stress kubera iki akeneye massage yes kiriya cyuma rero umuntu ashobora kugihagararaho
urabona muri reflexology cyacyuma baragikenera cyane urakuntu gititira niki bigafasha umuntu circulation y'amaraso mu mubiri ikarushaho kugenda neza kuri ino kuri runo rubuga rero gisa nk'ikigiye hejuru gatoya kuko kigura 1950 urumva ariko nkavuga nti umuntu yashobojwe kugira ya package ya 720 bayako bamuhemba 506 y'amadolari buri kwezi uvuga ngo mu mezi abiri gusa icyuma yaba kiguze. Noneho rero ngiye nkavuga ni kino cyuma ushobora kugikodesha n'abantu cyangwa se ukagenda ugura ibitandukanye niyo byaba nki wabyegeranya bikazaba nka 5 cyangwa 10 ukaje ubigurisha. Yes. Ndavuga ni indi business ku ruhande. Nabwo nubundi bucuruzi. Cyane cyane. Ari narebye mbona harimo ne bagiramo n'ikibiriti cyo gucanisha gaze harimo abantu bagikenera bakagiramo na nipanu. Harimo ipanu ngiye narayoyebye birantangaza. Ngo ni ipanu ya donc irimo technology ku buryo uyitekaho bidasabye yuko ushyiraho amavuta ya buto. Ngo washyiraho umureti ugateka. Ngo washyiraho ifiriti watekeraho ifiriti. Ubwo rero ndavuga nti ahantu ushobora gutekera ibiryo nk'ibyo ngibyo bidasabye yuko ushyiramo amavuta. Ndavuga nti iyo ni technology. Sure. Zo ni imbaraga za technology. Hari izindi produits nari nabonyeho wenda ndimo gu hari akandi gakoresho bashyira kuri telefone urabona dukoresha telefone cyane hari akantu kagakoresha ushyira kuri telefone yawe abantu bafugira kuri telefone kenshi ku buryo amareyo adakomeza kwinjira mu matwi burya ubuzima ni igishoro iyo bwangiritse nakaka ibi byose turimo turabivuga kuko tumerewe neza mu mubiri cyane ufite imbaraga kugakoresha nako nta nubwo kanahenze kugura 20 kandi narayebye mbona kugatunga ntago byagura abantu ibi byose ni izo ni produits turimo kubwira abantu ziboneka kuri iyi site ya Stake Exchange ariko umuntu bisaba yuko kugira ngo azigure no kuba yabaye registered cyane cyane barakubwira bati gira mu rega ni nabyo bihendutse ni byo bihendutse barakubwira bati wowe kugira ngo ugire akize kuri produits zacu shaka umugabane bari wuhitamo bagira package ya 45 ya 90 ijana 108 ya 360 ya 2020 nize 5 kugeza ubu zihari uhitamo rero ijyanye n'uburyo buhari ukunogeye wowe donc bitewe ni coffee cyangwa se nuko byumva ibyo rero bikaguhesha kujyubona amafaranga yo guhahisha bakoherereza buri kwezi ibaze ku buryo uvuga uti iyi product yo mfata amafaranga yangi liquid nkaje nko kuri Amazon nkayihaha na kuko bahita bakubwira ngo ishyura na ya shipping ariko hano ntabirimo nta bintu byo kwishyura erekada nta ya transport ngo nabura natubwira uburyo ese wa mugani y'umuntu amaze kuzodaringa yego azibona gute azishobora ko yazibona gute noneho tunababwira ese amafaranga yandi bampa buri kwezi ese nshobora kuyabona gute ni kuri banke muri bitcoin ni muki bigenda gute ubwo ni cyagembo urimo kubaza baho umuntu ukishimwe ku ruhande produit we nari ngiye kubabwira ya nyuma yitwa mu cyongereza niyo bise ngo ni water treatment and purifier na akuma gafasha kuyungurura amazi ukaba wanayanywa bidasabye yuko uyateka urumva akakuma ni sawa hano bakagurisha 150 ariko kubera yuko twabunye yuko bo amafaranga yo guhabayaho umuntu buri kwezi ndavuga guhaha izi produit kandi umuntu niwe wihitiramo iyo ashaka ntabwo baguhitiramo urumva nko gutunga kano kuma ntabwo bigoranye ntabwo bigoranye noneho rero warumbaje uti cyagihembo bahemba umuntu bamushimira yuko yitabiriye guhahira kuri muri iyi company igihembo umuntu akibona ati cyagihembo baho umuntu ku ruhande y'amafaranga cash twagiye tuvuga umuntu yemereye kuyabikuza akoresheje ibyo bita bitcoin bitcoin ni amafaranga y'ikoranabuhanga ngira ngo ibyo bintu abantu barabimenyereye bagiye tuvuga ibintu bijyanye n'ibyo cyane mu mavideo yabanje hanyuma ikindi umuntu yemerewe no kubikuza mu byo bita peer to peer nabyo birakunda rwose kuko izo e-money ziba ziri muri systeme nizo umumaro umuntu ashobora kushobora kuzinyoherereza nkaguha cash kubera yuko ngiye hari icyo nkeneye kuzikoresha ubwo buryo bwo kubikuza nabwo burashoboka hari n'ubundi bwo kubikuza wohereza kuri banke ndavuga ryashimwe bakugeneye kuko wahashye ariko ubwo burimo buranozwa kuko wenda ni wayigeza kubabwira ko iyi company ari nshyashya yatangiye mu kwa 7 ariko hari launch izabe ejo bundi ku rwego nyafurika by'umwihariko ku itariki ku itariki 19 hari launch izaba izabera Nigeria bizaba ari ibicika iyi company kuba abanyafurika bo barimo
kuyitabira batizigamye cyane. Ubwo rero uburyo bubiri bushoboka nubwo nubwo ngo tuvuze bwo kubikuza ryashimwe ku ruhande ofete na ngiye naje gusanga rero fraterne hari abantu bitabiriye company ya Steak Exchange kubera yuko bakeneye kubyaza amafaranga yabo ayandi batanakeneye produit zo abantu narwo rwose abantu narahabonye aho umuntu avuga ati aho ati nari mfite wenda ibihumbi 500 mbitsa ahantu nzakoresha umwaka utanu urugero ati none mbonye ahantu bamfasha ayubwayo kujya nyinjiriza ndi baravuga bataho hantu ni sapo hari abantu bitabiriye company muri ubwo buryo kandi ko kurumva ko bifite umumaro ugize amahirwe ukabona ahantu amafaranga ya wayabyaza ndi nta kindi kintu kihariye bagusabye gukora urumva aho hantu nakubisa ikindi hari abandi baza bakeneye izo produit kuko abo bari muri ngiyewe kuko nakweretse nakubwiye icyuma rwose nishimiye numva nzatunga ku bwinshi ajya nyiranguza nizimara kungeraho kubijyanye wenda no kuzodaringa wambwiye ngo umuntu produit yibona ati kugeza ubu company yashyizeho uburyo bw'aba stockist umuntu ushinzwe stock nokuvuga ngo nko mu gihugu hano mu Rwanda n'urugero twodaringa product binyuze online bitewe nizo twihitiyemo ubwo twabanje kugura wa mugabane nyine badusaba dusha ya package sibyo none tukavuga tugiye online hari produit dukunze turayiguze online nyine icyo gihe kugira ngo produit tugereho izo mu gihugu cyacu bazajya bazohereza mu izina ry'ushinzwe stock ubwo stock ngo hari abantu baba cyane ahagarariye mu Rwanda niko bimeze bo bahereza stock uburyo ibasha gusavinga aba bantu bose niko bimeze rwose produit ziza niba ngewe ndi umu stockist ngewe Serge produit zikaza mu izina ryanje none abandi bantu bose bahaye online bagurira iyi company bakazazi wanjyaho ahantu mfite space nyine nakize za produit zaturutse ubwo ni muri Nigeria zizajya ziva ziza kuko buri mugabane donc ugomba kwiyitaho twebwo muri Afrika headquarter yacu ni muri Nigeria zizajya zituruka hariya zitugereho inaha zinyuze kuba stockist ubwo niba ndimo bazajya bagira iwanje mbahereze ibyo baguse ngewe service ntanga nk'umu stockist ubwo niba nabaye ubu ntabwo ndiwe n'ukujya mpa produit babantu cyangwa zinzi cyangwa se nzibashyikiriza aho bahereye bamaze kuzigura bamaze kuzigura yes urumva ntabwo bigoye rwose kugira ngo produit yawe izakugereho nubwo budasa nabonye muri iyi company yes uvuze kuri kino kintu cyo mugabane wa 720 ntekereza uburyo n'ubusanzwe hano umuntu ashobora kuvuga kuti ngiye kugenda ngure moto yego ya miliyoni imwe n'igice n'urugero yego ikajya impereza 5 ku munsi yego ariko noneho hano mbonye hari mbonye package wenda niko itaragira itarajyamo neza yego ngo bayi registering y'igihumbi na 400 mbona ayo amafaranga izagiguha buri kwezi ni kuvuga yandi wakaguze moto ahangaha bazajya bagwa amadolari 256 so bivuga ngo rero iyo package ni yandi ya y'igihumbi na 440 yego ni kuvuga nikurikiye iriya ya iriya ya 2020 so none hari nubundi buryo rero nabonyemo uburyo bashobora kwara umuntu twaganiriye se nshaka kushyiramo menshi byagenda gute hari uburyo nyinu zikombayininga ari nk'eshanu ubwo ni bitatu 600 so no kuvuga ngo buri munsi bakugenda amadolari 2021 ubwo mu kwezi 633 yes iyo ujanishije usanga ari muri hafi 18% kwijana bakugenera bya buri kwezi wigiriye mu kazi kawe wifite telefone yawe urimo urabona passive income buri munsi ya amafaranga aza ku ruhande rwose kandi ahandi bibereye bisi yes nicyo kintu nakundiye no business ku buryo rero nshobora kubwira nti cyane cyane urubyiruko abantu badafite akazi ndetse n'abandi bagafite bakeneye kuba bavuga ati nkeneye ahandi hantu ashobora kunyinjiriza aha hantu ahantu heza nshobora kuba naguhitiramo nawe ukabo bashobora gusura bakajya YouTube bakareba presentation zazo bakajya bagakora research cyane ku buryo bizatuma babagira ute babasha kubona amakuru ahagije ariko wenda mwunganiyeho gato
kwa kundi mwisi batubwira ngo umuntu ukize cyane nubundi amahirwe akomeza kumuzaho nubundi aba yaratututse kugira ngo abigereho iyi company umuntu ufite amafaranga yabitsa ahantu afatika nibyo we yaramutse yayikunze yayumvise we inyungu ziri hejuru uzo umuntu ugura konti 5 za 2020 ariko noneho ugura 10 ibindi bindi hari ukwemera kugura 10 kwemera kugura konti 20 ureba amafaranga aza ukareba ahantu wari uyateretse wenda niki cyangwa se nibindi wari ugiye kuyakoresha na risk ziba ziri muri business hanze hanga biba bitoroshye ikamyo yajiraguye niki byose hano hantu ninzira ninzira ifatika njyabukire barabira bihugu nka za Cameroon wabikomojeho barabo batwigisha no kuri Zoom buriya nibo babaduha ubusobanuro bw'i company naho bageze bo bagura konti 50 ibase konte 50 konte 20 konte 30 ngo za 2020 y'amadolari bita numva yuko imyumvire yahandi igeze kure ariko natwe birimo biraza ubwo urebye Nigeria hari Ghana hari Cameroon hari Togo hari Senegal hari Cote d'Ivoire abo nibo barimo neza ariko natwe abantu baraza kugenda bavumba yuko ikamasi ntabwo ari ahantu ho guhahira gusa hagushobora no guhakana shimwa ko hahaye so nabonaga no muri za America ejo bundi kuri Zoom bari guhamagara nabo bari kubaza ibibazo na Dubai na za Dubai rero ni business iri global nshobora kuba nabwira umuntu ati amafaranga yawe yego kwavuga ati nayashora hehe yashora kuba hizewe wenda hano mu Rwanda ubwo turimo baragenda bikora ama office yaje ibintu byose biri kujya ku murongo wenda bari buze kudukenera baratuvugisha batugereho wabahana nimero yawe wa mugani bayibabwira hari abantu basoma no muri ko badasoma no muri comment babashaka kumva gusa bagahita bashyira mu bikorwa nimero ubwo ni wayibabwira yes nimero yange rero ni 0788 yego 2025 yego 7 900 wayisubiramo rimwe 0788 yego 88 2025 75 7 900 okay iyi ni nimero yange rero turushaho no kwigana n'ibindi bintu byinshi bijyanye na ikamasi uburyo bahahira online cyane rwose ubwo busobanuro bwimbitse bw'iyo company twari tuvuzeho by'umwihariko abantu bazagushaka cyane rwose kandi uko iminsi igenda yigira imbere ndabiza abantu barimo kugenda barushaho kubyumva cyane ngiyewe rero ni Serge nk'ibisanzwe nimero yo ni ya indi nyine ni 0782 69 5 60 na comments z'abantu zirakenewe batubwire bati se donc ubwunganizi cyangwa se nibibazo bagize kuri insanganyamatsiko y'uyu munsi ahantu bafite amatsiko cyane urarumva hari umuntu uri ahantu rwose avuga ati ubu nta opportunity iri hanze koko nakwitabiriye ariko kandi business ni international umuntu yayijyamo ari muri Canada undari muri Philippines undari muri Zambia undari hehe so isi yabaye umudugudu bisigaye byoroshye online harabyoroheje cyane nashishikariza n'abantu kujya bajya kuri urugero YouTube bakareba ahantu hashobora kuba hahindura ubuzima bwabo abari masomo menshi ashobora kuba yabafasha rero nteka ko ubona uburyo bumwe tubabwiye kandi ubuzima abantu bazikorera research nabo bazanatubaza ariko iyi ninzira ifatika njyabukire reka dushimira abantu rero ko byose comments zo zituraza kuzibona mu minsi iri imbere kandi aha hantu ni ubudasa reka mvuge nti mani kurinde isa murakoze cyane eh.